Hasi wumva tukangabanya gutya. Iki kigoryi kuvukana n'imbwa nkawe. Ongera kunteka imbwa. Nza ruga. Ngo gute? Gasubiremo ako kantu. Kurisha imyumbati ya marura mugabo. Ariko mugira urwenya. Amafaranga yanjye niyo ndi gushaka. Komera. Ndi gushaka amafaranga yanjye, niyo ndi gushaka. Nkubwiye ngo iki? Gasubiremo ako. Wanyibye amafaranga yanjye. Yembikana nawe. Wanyibye amafaranga yanjye. Yembikana nawe. Wanyibye amafaranga yanjye. Ibyo mvana ubugoryi, mwana. We, twumvikane. Nakubwiye ati Ndi gushaka amafaranga yanjye. Ndi gushaka iki? Urayabona nyine. Unige. Waretse kumenyera. Unige. Waretse kumenyera. Amafaranga. Nje naserera nawe kandi. Icyuma hasi. Wacana. Icyuma hasi ngegera wa mugabo. Mana, waretse kumenyera. Waretse kumenyera, mana. Shyira Waretse icyuma hasi. kumenyera. Shyira icyuma hasi, mana. Njye nakubwiye ngo wa kigoryi. Wandetse. Ndakora. Mana, nje nakwihoreye. Kiwaretse se wa mugabo. Mana, waretse kumenyera. Nagukubita we zikakunukaho. Mana, waretse kumenyera. Nakubwiye ngo nagukubita zikakunukaho wa mugabo. Zikubwiye kangaho ubundi? Taranirwa agaramye. Ziba iyo myumbati wahase gutyo, wowe umenya wanaturoga nayo nshaka kuyihata. Byihorere wa mugabo. Mana, urakubitirwa. Nakubwiye ngo ndagukubita. Urakubitirwa. Nayo nicyo ndi gushaka wa mugabo. Tumva imbere se, nagukubita we zikakunukaho. Ushobora kuyigutera ukayihata, utayihata bikagukoraho. Ahubwo wowe urayihata unayihekenya ari maruri. Mereza Mugabo, icyuma. Ntacyo nguhaye. Action.